Hari igihe ubuzima bugusaba guhitamo kuguma aho uri cyangwa gutinyuka gutera intambwe. Hari n'igihe wumva ushaka ibirenze ibyo ubona buri munsi, ariko ugasigara wibaza uti se ndatangirira he? Murakaza neza kuri Guta TV, ahantu ho kugukangurira ibitekerezo, ukarishya imyumvire yawe no kubaka umuntu uhamye uzi ahajya. Uyu munsi ntabwo turi hano ngo tuvuge ku bintu bisanzwe, turi hano ngo tuvuge ku buryo bwo gutekereza butandukanye, uburyo bwo kuva mu bwoba, mu kwikeka no mu myumvire y'ubukene, ukinjira mu buzima bwagutse bw'amahirwe n'ubutunzi bwubakiye ku bitekerezo byawe. Niba ushaka kuba umuntu utandukanye n'imbaga, niba ushaka gutinyuka aho abandi batinya, niba ushaka kubaka ubuzima bufite icyerekezo, iyi message ni yawe. Iyi ni Guta. Aha niho dutangira guhindura imyumvire maze ubuzima bugakurikiraho nabwo buhinduka. Amasomo ava mu gitabo niba ushaka kuba umukire kandi wishimye ntujye ku ishuri. Isomo rya mbere. None se ni iki wakora uyu munsi niba ushaka kuba umukire? Iki ni cyo wakora. Niba ukorera ikigo kidashaka ibitekerezo bishya, have hakiri kare. Niba ukorana n'abantu bashaka gusa umushahara n'izamurwa ryawo rito, have. Niba ikigo ukoreramo kizamura ibiciro by'ibicuruzwa cyangwa serivisi ariko nta cyiza gishya kiyongera ku byo gitanga, have hakiri kare. Impamvu ugirwa inama yo kuhava ubu ngubu, uko byagenda kose uzahava nyuma, cyangwa ukazahora n'igabanuka ry'ubukungu buhoro buhoro nk'uko byabaye ku nganda zimwe na zimwe z'imodoka. Turi mu gihe cy'impinduramatwara y'amakuru, ubutunzi buzajya ku ikoranabuhanga riteza imbere ubwinshi n'uburumbuke ku bantu bakomeza imyumvire y'ubukene. Isomo rya kabiri. Kujya ku ishuri ni igice gusa cy'inzira, kandi rimwe na rimwe kiba ari igice gito cyane. Hari ubumenyi bwinshi bw'agaciro ushobora kwigira ku ishuri, ariko ntiwakagombye na rimwe guhagarika gukurikirana ibyo ushaka kwiga. Tekereza wigenga, hitamo inzira z'uburezi zizagufasha guteza imbere impano zawe bwite. Ikirenzeho, ishuri ahanini ni inzira iganisha ku kazi. Ryateguwe kugira ngo rigutere kubona amafaranga, ariko si ngombwa ko rigutegura guhanga ubutunzi nyabwo no gukora neza mu zindi nzego z'ubuzima. Isomo rya gatatu. Ni byiza kugaragara nk'utazi kurusha kuba utazi koko. Niba utumva ikintu, saba ibisobanuro. Niba mwarimu ashaka uwitanga, witange. Garagaza byinshi binyuze mu kwitabira kurusha kwicecekera no kugerageza gusa kugaragara neza. Emera gukora amakosa kuko ari bwo buryo nyamukuru bwo kwiga. Kora amakosa menshi niba ishuri kurambira, iryo rihindura ahantu wishimishiriza binyuze mu kwitabira. Wubahe ariko kandi wishime. Isomo rya kane. Amashuri ni ahantu heza ho kwiga uburyo bwo gushaka amakuru. Niba ukiri ku ishuri, koresha neza igihe cyawe ku ishuri. Iga uburyo bwo kumenya aho wabona amakuru yihariye. Abarimu benshi ni abashakashatsi beza. Babaza aho wakura amakuru ku bibazo hafi ya byose bishobora kukubaho, ndetse no kuri bimwe utari waratekereje. Wimenyereze gufungura ibitekerezo byawe ku masomo cyangwa ku ngingo udafite icyo uziho, aho guhita uvuga oya ku mahirwe uhabwa. Gerageza kuvuga yego maze urebe ibizakurikiraho. Kenshi cyane ibyo utekereza ko uzanga nibyo birangira bikunze kurusha ibindi kandi bikaguha kunyurwa ku giti cyawe. Ubujyakuzimu mu bumenyi ni ingenzi cyane kurusha kubona ibisubizo by'ukuri kugira ngo utsinde ikizami. Kandi ushobora kujya kuri ubwo bujyakuzimu gusa niba uzi aho ujya gushakira amakuru. Kwiga kubikora vuba kandi neza ni ubuhanga buzagufasha ubuzima bwawe bwose, uko akazi cyangwa umwuga uzahitamo bizaba bimeze kose mu gihe kizaza. Isomo rya gatanu. Ugomba gutangira ugutekereza mu buryo bwinshi aho gutekereza mu buryo bw'ubukene. Impamvu nyamukuru yo kubivuga si imbaraga zo gutekereza neza gusa, hari ibirenze ibyo birimo. Guhindura imyumvire yawe nicyo kintu rukumbi gishobora kurangiza ubukene bwawe. Igihe cyose wakoresheje ubwenge bwawe n'ubuhanga bwo guhanga udushya, ugahuza amakuru n'ikoranabuhanga rishya n'umutungo kamere ufite aho ugarukira, wagura umutungo wawe aho kuwugabanya. Nk'urugero, no mu myaka ya 1940, inkoko zafatwaga nk'ibiryo by'agatangaza kandi by'agaciro ku miryango myinshi, bikaribwa gusa mu cyumweru rimwe. Uyu munsi ariko inkoko ni nyinshi cyane. Nubwo ubwo buryo bwo kuzirera buri gukurikiranwa kandi busaba kunozwa, biracyari urugero rwerekana ko ikoranabuhanga no gutekereza guhanga bishobora kongera ubwinshi bw'umutungo. Isomo rya gatandatu. Isomo rimwe rukumbi rikomeye cyane ugomba kwiga ni ugufata mu mutwe, memorization.
Abantu bazi ko ari ukuri ko hari ikintu gikomeye mu gutandukanya ibi byombi. Bazi kandi ko gahunda y'uburezi ishyira imbere igashyira imbaraga nyinshi mu kwiga ibintu byo gufata mu mutwe. Mu by'ukuri impamyabumenyi n'impamyabushobozi z'ikirenga zitangwa hashingiwe ku bushobozi bwo gufata ibintu mu mutwe. Isomo rya 7: ntuzigere wibagirwe itegeko rya zahabu. Ukorera abandi ibyo wifuza ko bagukorera kuri wowe. Bivuze gukora ku mpano yawe kugira ngo ubashe gutuma ubuzima bw'abantu benshi bujya ku murongo mwiza kurushaho. Iri hame rikora neza haba mu rwego rw'ubukungu no mu rwego rw'imyitwarire. Iyo rikurikijwe mu kuri no mu mutima wose, rirangiza ubukene ku muntu ku giti cye ndetse no ku muryango mugari w'abantu. Niba hari isomo rimwe ugomba gusigarana uyu munsi, ni iri: ubuzima bwawe ntibugengwa n'aho watangiriye, bugengwa n'uko utekereza n'icyo uhitamo gukora guhera uyu munsi. Ntukemere kuguma ahantu hatagutera gukura. Ntukemere gutekereza mu buryo bw'ubukene. Ntukemere ko wiga gusa kugira ngo utsinde ibizamini byo mu ishuri gusa. Wige kugira ngo wubake ubuzima bwawe bw'ejo hazaza. Fungura ibitekerezo byawe. Vuga yego ku mahirwe. Emera gukora amakosa. Shaka ubujyakuzimu mu bumenyi. Si amanota gusa. Koresha impano yawe kugira ngo ugire umumaro ku bandi. Iyo uhinduye imyumvire yawe, uhindura icyerekezo cyawe. Iyo uhinduye icyerekezo cyawe, uhindura ejo hawe. Wibuke ibi: ubutunzi nyabwo butangira mu bitekerezo mbere y'uko bugaragara mu mufuka. Iyi ni guta, aho dutinyuka gutekereza ukundi, tugakora ukundi, tukabaho ukundi. Niba iyi message igukoze ku mutima, kora like, share na subscribe, kuko urugendo rwo gutsinda rutangira ku cyemezo kimwe. Tuzongera guhura. Komeza gutera imbere.